cyari igitutu gikomeye kuri ekipe ya PRFC kubera ko uyu mwaka navuga ko kuri APR kuri rivalite yayo na AS Kigali Rugaju byari nk'umuzuko kuko uyu mwaka bimwe mu byo washimira Darikonovic no gukoraho cya kintu cyuko AS Kigali yananiranye ku ruhande rwa PRFC kubera ko yiseze umukino ubanza APR yatsinze AS Kigali yego ariko ibyo byabaye mu mikino 5 navuga iheruka wari umukino wonyine APR yari tsinze AS Kigali urumva ni ikipe yabagoraga cyane yarabereye Bete Noir ariko muri sezo icyo kintu barakibohoye bagisohotsemo twanavuga ko biri kugenda birangira waruvuze ku bakinnyi bashya b'ikipe ya PRFC twari tumaze iminsi tubona ni credit ku mutoza Darikonovic kubera ko yagize consistency mu kubakinisha cyane cyane ariko muri championnat ubwo tuvuze ku bakinnyi batatu b'imbere ya PRFC yaguze mu kwezi kwa mbere aribo Hakim Kiwanuka umugande ndetse na mugenzi we Denis Omedi bakina ku mpande none kongeraho na rutayizamu umunya Burkina Faso witwa Sheikh Jibril Watara abakinnyi babanjemo mu mukino wa championnat waruheruka batsinde equipe ya Kiyovu Sport hanyuma rero bari bongeye kubanzamo kuri uyu mukino wa AS Kigali ariko by'umwihariko ku mukino w'igikombe cy'amahoro bagiye Musanze nk'uwitwa Sheikh Jibril Watara mutoza yaresemo kumubanza hanze bitashimisha abakunzi b'ikipe ya PRFC yavuga ko mu byukuri ari gutuma atagira consistency ndabinyuramo nihuta rero wanje mu kibuga kwizigira ku ruhande rw'amakipe yombi APR yabanjemo Pavel Nzira mwizamu Gilbert Kagege yagarutse kuri kabiri kuri gatatu hari niyo mugabo Claude capitaine hanyuma Nshimimana Yunus yari yajaga mu mutima w'ubwugarizi yari yafashe wa mwanya wa Alius Swane kugira ngo abone uko yisanzura mu gukinisha abanyamahanga bimbere hari kumwe ariko na Nige na Clement wagize match gitangaza cyane umudefenseur wa mbere mu Rwanda bidashidikanwaho yari kumwe ariko na Seydou Daouda Yusuf kuri gatandatu iyo mediane yarimo kandi na Ruoneka Jean Bosco uwagarutse ku mwanya we none hari gukina ku 8 ntabwo ari mwe byo guhengekwa nabyo ni ibintu byo kwishimira muri ekipe ya PRFC hanyuma ku 10 hari Muhammadu Lamine Ba uyu ni umunyamari imbere rero hari Hakimu Kiwanuka kuri 7 11 Denis Omedi na Jibril Watara kuri atake AS Kigali rero itozwa na Marushimana Shaban yari yabanjemo Cuzo Mega yari nk'umuzamu yari afite Makayizo Jean Bosco Ishimwe Sale Haruna Niyonzima yari capitaine w'ikipe hanyuma ariko ntirushwa Aime Franklin Onyabor Rucogoza Elias Berendata Janvier Gigia Buregia Prince yari yagarutse muri 11 yavuye muri equipe ya PRFC byari retrouvaille hanyuma ariko nanone harimo Emmanuel Okwi umugande ndetse na Shaban Hussein Shabarara n'umurundi iminota 45 ya mbere y'umukino Regan yarangiye ari ubusa ku busa igice cya kabiri cy'umukino nicyo tugomba gusesengura kuko nicyo cyabayemo akazi k'ibitego bibiri bya APR kuri kimwe cy'ikipe ya AS Kigali abakinnyi bose beza APR yaguze bo renforcer cyane cyane mu busatirizi bari babanje mu kibuga tujye ku myitwarire yabo ariko n'ubundi turaza no kuganira kuri barutayizamu ba APR Football Club yari maze igihe kinini barutayizamu badatsinda ibitego ariko yaba ari uwataramushya yaba ari na Mamadou Si warasimbuye nawe yatsinze igitego cyiza cyane APR ibona intsinzi tujye kubakinnyi rero n'uburyo bitwaye hanyuma tunaganisha ku cyatumye APR itsinda umukino reka mbaranse uwitwa Denis Omedi rwa kanza abantu cyane atsinda ibitego bibiri yabitsinze harya muhe mukino yabitsinze kuri Kiyovu yabitsinze Kiyovu Sport mbasubiza uyu magato ku mukino wa AS Kigali na Bugesera ubwo ni weekend heruka abatoza ba PRFC twara abafotoye barimo kwiga imikinire y'ikipe ya AS Kigali bari banashushanyaga rwose bashanya batisha bana kina ba defenseur batatu gatatu kane gatatu bandika formation nge narabonye nari mbicaye inyuma n'abafotora bona ko ni match yari afashe seriously cyane siri ku mikinire ya Shaban ariko ahubwo equipe ya AS Kigali nayo yari yize APR cyane ku mikinire ya Darikonovic ku rundi ruhande kubera ko mbere y'umukino twari twashatse amakuru tunabizi cyane ko Denis Omedi AS Kigali yamufashe nk'ari we threat ikomeye cyane ari we cyago kigomba kubagora kuri uyu mukino bari bamwize cyane bamuhereza bamuha uwitwa bamushinga uwitwa Kayezu Jean Bosco Rugaju yamukinnye Omaome aramugora cyane byanatumye rwose muri iriya match Denis Omedi yagaragaye nka nira yaramugoye cyane byabagana ngombwa ko agenda ahindura imyanya kugira ngo ni kimwe bintu byagaragaye muri iriya mukino anyway twinjiremo neza cyane tureba igice cya kabiri cy'umukino abakinnyi bose beza barahari Darikonovic
approche yo kugira ngo arebe ko yatsinda AS Kigali niki yaganiye muri vestiaire niki yakoze muri deuxième mi-temps. Bo icyambere half time kurangira ari ubusa ku busa byaturutse ku bintu navuga nka bibiri cyane. AS Kigali ni opponent ukomeye cyane muri no champion y'u Rwanda, kubera ko nujya kureba abakinnyi bari muri ikipe na amazina azwi guhera mu by'ukuri nko hagati cyane, aho wasangaga harimo abasore nka ba Jijia, abasore nka ba Ntirushwa Aime, abasore barimo Niyonzima Haruna kapiteni wabo, abakinnyi b'imbere nka Okwi ndetse na Chabarara. Ayo ni amazina azwi, ni abantu basanzwe bazwi batari munsi rwose y'imyaka ufite nka mikeya muri shampiyona ni nk'itanu, kandi bari ku rwego rutari rubi. Ubwo harimo n'abakinnyi nyine bamaze igihe nk'aba Chabarara ndetse na ba Haruna tuzi. Izi kipe zimeze gutya wabonaga APR ivuga ngo ni kipe ifite abakinnyi bashobora kuba bagutungura bakagutsinda mu gihe wahita wishora mu kijyanye no kwirekura ngo watakane imbaraga nyinshi cyane mu minota ya mbere, kuko bacungira ku bijyanye n'ama counter attack cyangwa se imipira watakaza hagati mu kibuga mu gihe defense yawe yabiri kuzamuka cyane bakaba baguhana bakagutsinda igitego. Icyo APR yari ikizi. Byatumye rero umukino ukinwa ariko harimo ubwitonzi bwinshi cyane kuri buri ruhande, yaba kuri APR yaba no ku ikipe ya AS Kigali. APR rero ntago abakinnyi bayo b'inyuma bavaga inyuma, bakiniraga inyuma cyane bikanga ubusatirizi bukomeye bwa AS Kigali. Nabigarutseho ufite Okwi, ufite Chabarara, ufite Haruna mu mugongo wabo, ubugomba kubatinya nyine. Ibyo rero byo kutazamuka kwa Clement, kutazamuka kwa Yunusu, yewe na Kagege Couloir ye ntiyakoraga cyane, Couloir bakoreshaga cyane kuri APR ni ya Claude, byatumaga buri gihe APR isanga hari abakinnyi batatu bari inyuma, muri bane b'inyuma Claude akazamuka, hanyuma Dauda agasa nawe n'ukinira imbere yabo, abo batatu bari inyuma bigasa naho APR mu buryo bwo kugarira hari nk'abakinnyi bane bari kuguma inyuma, abajya mu gusatira nabo batandatu, hakazamuka batatu imbere abandi batatu bakagumamo hagati. Byatumaga haba ikirero, habagaho ikintu cyo gutuma ikipe ya AS Kigali yakoze icyo bita mid block ndetse na low block, yafungiye hagati ndetse n'inyuma, yisanga abakinnyi bayo byibura 8 bari muri zone z'ubwugarizi, bane hagati bane inyuma, bagasanga bari gura na batandatu ba APR, no kuvuga batatu hagati na batatu b'imbere. No ugasanga buri gihe zone umupira ugiyemo AS Kigali ifitemo extra player, umukinnyi byibura umurengaho. Niba APR tuvuge umupira bahaye Omedi, wasangaga ari guhangana n'umuwinga agahangana n'umudefenseur kuri urwo ruhande, baho Kiwanuka agasanga ari guhangana n'umuwinga n'umudefenseur kuri urwo ruhande, bahutanga muri ba rutayizamu ugasanga ba center back babiri bari kumwe n'umwataka Watara. Bigaragara ko abo bakinnyi ba AS Kigali bari inyuma benshi nk'umunani, bane hagati na bane inyuma, babaga ari benshi ugereranyije n'abakinnyi ba APR bari gusatira. Birimo birumvikana neza. Uko rero kutabona umwanya wo gukiniramo, kuko abakinnyi ba AS Kigali bari benshi kurusha ba APR, byatumye hatanabone ku buryo bwinshi ikipe yari yose yaremo mu gice cya mbere. AS Kigali yasaga niri kudefanda cyane, icungira ku ma counter attack ku mipira bari bujugunye mu gihe bari buri kipere, hanyuma APR igashaka nayo kutava inyuma cyane itinya nyine ubwo busatirizi bwa AS Kigali. Yari match asaga nituje mu gice cya mbere. Bien mu gice cya kabiri byari bizwi ko APR ariyo iri bushake gupusa nk'ikipe nkuru. Reka tujye mu gice cya kabiri tureba kuri cya kintu twavuze tugitangira, ikintu cyashobokaga gukora mu gice cya kabiri kwa cya blocking cyari iki. Twavugagaho cyane turi muri box y'abanyamakuru, nari nicaranye n'abanyamakuru benshi cyane turimo tubisesengura, nabwira ni ikigaragara kuri rutayizamu Watara, bamwe barimo no kumutuka bavuga bati ni flop, n'umukinnyi udakomeye, ariko tugasubiza amaso inyuma wareba match yakinnye n'ibintu yagerageje gukora, ukabona ko ni rutayizamu ukomeye ariko utarabona igitego kimuvugira gituma ibyo yakoze bigira agaciro. So yagaragaye cyane abimusaba ko ajya gushaka imipira hagati mu kibuga, mwaribonaga cyane ko arakina ajya gushaka imipira hagati mu kibuga, wenda akagerageza no kuyiransa kuri ba Hakimu Kiwanuka, ariko ukabona ko bimugora cyane. Niho rero navugaga nti biraba byiza cyane yongeye mu ndi mwataka kugira ngo iyi effort ari gukora ajya gushaka imipira, ahubwo ntayihe ba Kiwanuka
ahubwo abafite ba rutahizamu babiri kuko APR FC ngira ngo bigaragara ko ari ikibazo umwanya wa Lamine Ba nubwo ari nimero 10 do métier sinzi na umutoza utazi gukinisha nimero 10 wenda muri tactique ze ariko urabona ko nta nimero 10 ya APR ndabisobanura gutya effectivement yari ikeneye rutahizamu wa kabiri agakina ari bari rutahizamu babiri byagomba gutanga umusaruro uko byagenda kose uko bigaragara ubundi APR birasa naho muri iki gihe gishize itigeze igira amahirwe ku kugira abakinnyi beza bo ku ruhande cyo maze kukibona nyuma yuko hageragejwe abakinnyi benshi mu buryo bwinshi urumva ubundi iyo wavuze umukinnyi ukina ku ruhande asatira ubundi babisobanura gutya agomba kuba ikintu cya mbere agomba kuba ashobora gukora ni ugutuma ikipe ya defense asa n'uyikorera stretching ikipe bahanganye ubundi nicyo wingi zimaze no kuvuga ngo iyi kipe mukina uzirusha kugumana umupira uburyo bwiza bwo gutuma ubatsinda iyo ugiye gukoresha impande bazikoresha kugira ngo utandukanye defense no kuvuga ngo aba defenseur centrale nabo ku ruhande nabo boyinga baje gufasha stretching marabana nk'ipantaro zirimo elastic kuriya nyine iyo yambaye nyine hita kweduka mu mpande so usa ni nko gukura ikibuga ukacyagura umwe agaheza uruhande undi agaheza urundi hanyuma abakinnyi ba adversaire iyo bafunguye cyangwa se iyo barimo baragerageza kujya gufunga izo mpande kuko ikibuga cyabaye kigari umupira uri kujya iburyo ukajya ibumoso niho ubundi abatoza abahanga iyo bamaze kwikorera stretching uhita utegeka abamediateri bawe nimero 10 na nimero 8 kwabo bawinga bagomba kugarura imipira hagati hanyuma kuko wari wakuruye abakinnyi bose bajya ku mpande kudefanda ba adversaire iyo bagaruye hagati basanga harimo espace harimo umwanya wo gukiniramo kuko abenshi bagiye mu mpande kugarirayo niki rero APR ikora kitari cyiza iyo imaze gustretchinga ijyanye umupira ku ruhande iyo imaze kubikora defo yayo bahita batekereza ko igishoboka ari ugutera cross ubundi abawinga donatire beza akazi kabo niyo mwakoze stretching mugahitamo ko mwubakira ibitego byanyu ku mpande baba bagomba kudribura cyangwa gucenga hanyuma bakinjira mu rugo rw'amahina biriya twita katini agacenga ariko asa n'ugaruka hagati mu kibuga bo rero nta numwe ndi kubona mu bagiye no mu bahari ufite capacité yo gufesinga umudefenseur ngo amureye mu maso amucenga mwinjirane amugerane mu rubuga rw'amahina icyo rero gituma APR ibintu byayo maze igihe mbivuga bisa n'ibisomeka mu buryo bw'imikinire imipira yayo yose mu mpande ijya mu mpande irangira ari amakrosi bateye ibyo rero mu gice cya mbere bari babikontrole mu gice cya kabiri bazanyemo abataka babiri bari bazanyemo Amadusi bavanyemo Lamine Ba yego hari icyo byatangiye gufasha ariko n'ubundi nureba n'ubundi itego bya APR byubakiwe ku mpande kucyo twita dead balls umupira wa mbere ni umupira bagiye gutera muri corner APR barayipasanya iyo corner hanyuma ruboneka indura cross reka jya izamuye cyane ruboneka igitego cya mbere ariko yari yayipashe nido yimupashe oyemupashe ni ruboneka yari yimupashe kagege ahita yihindura abadefenseur ba AS Kigali bari bakoze icyo bita gufunga zone ntago bari bakoze icyo twita man marking haba uburyo butatu bwo kudefanda kona nihuta uburyo bwa mbere nicyo bita man marking umuntu gufata undi uburyo bwa kabiri ni zone marking abakinnyi guhagarara mu bice runaka batekereza ko umupira uri buzemo nka batatu barebare kugira ngo ube bawukureho uburyo bwa gatatu nicyo bita mixed mushaka gufata nk'abakinnyi batatu cyangwa bane barebare bakafata umuntu ku muntu abandi bakajya muri zone icyabaye rero bari basisemo gukina icyo bita zone marking barebye ko niri buturuke bafunga ipoto ya mbere ntago basimutse neza uyu musore yarahagaze atsinda igitego cyiza uyu musore watala n'igitego cya kabiri nabwo APR umupira wararenze bawurengurira picu ahindura cross ndende ruboneka ugarura umusore yitwa Mamadusi awushyira mu izamu igitego cya kabiri burya umuntu bita Emmanuel Okwi yirukankana na Gilbert ariko ntiyamenya ko inyuma ye hari umuntu bita ruboneka nawe wanenga Shabani cyane avuga ngo kwiyakabe yari yavuye mu kibuga uwo bita kumyaka yarirutse kuri kira barafinda abonye barafinda umupira umurenze yiyatanda kugiye kurenga ntiyirwa gukora ngo awusore inyuma ye hari ruboneka wageze ku murongo crossing umupira Mamadusi wagize ubwenge nasubiyemo video yarakiri mu kibuga RBL gukora ibintu byiza televiziyo Rwanda nyishimire bari kudukora ama highlight meza yaje kugira ubwenge yarahaganye n'umudefenseur hagati mu
n'umudefanseri n'umuzamu abonye baro ikijya neza ku kirenge cya Ruboneka wayigaruye neza Ruboneka wagize match nziza yahise ajya inyuma y'umudefanseri aho kujya imbere aho kugira ngo rusanganire bahise amujya inyuma kugira ngo gardien ndetse n'umudefanseri batamubona ahita ajya hagati yabo barayikora bayishyira mu izamu batsinda igitego cya kabiri. Ariko ikibazo gatoya APR mu mikinire yayo nubwo yatsinze ni byiza biraryoshye amasegonda make ni na match rwose yari igwe ya AS Kigali yes ariko nimureba imikinire ya APR ari cyo abantu bakomeje gusaba Darko APR iratinda cyane mu kintu cyitwa kwihutisha umukino. Ibintu bya APR biracyarimo akantu kamisinga kwihuta no kuvuga ngo ikintu cyitwa ama transition ya APR mu mupira ni ikintu cy'ingenzi cyane. Umwanya bifata kugira ngo baro ive muri defense ijya hagati y'imbere batinda muri passe nyinshi cyane bituma kwiregurupa kwa adversaire byoroha. Ibyo rero ni ibintu byo gukosora. Hanyuma amanota yanjye Mamadusi yarayabonye watari igitego cya mbere amanota yayabonye ni byiza. Ndashaka gwa credit umukinnyi wa APR Ruboneka agize match nziza ariko ndashaka gwa credit umukinnyi ukina gatandatu witwa Dauda Yusuf. Mu ijambo rimwe ikipe yanjye ya saison natangiye kuvuga abakinnyi banjye maze kubabona batanu igihe cyose APR ikinnye match turamuvuga Dauda Yusuf ngo nishorongi umuhaye umupira tuzagira umwanya wo kumugarukaho na discipline ye ariko nishorongi mu myitozo ngo umuhaye umupira abakinnyi babiri bakaza baseka gusa atanga passe neza yakabaro neza rwose. Abakinnyi batanu maze kunyimpressiona Sofa nje muri championnat nashyira mu ikipe ya saison maze kubona umuzamu Paveri uri gukora amasave meza maze kubona umukinnyi witwa Clement wa APR ameze neza maze kubona Yusuf Dauda ameze neza maze kubona Fall Nganye ndetse na Muhire Kevin. Iyo ni imyanya maze guhamya ko ntabura naho umbwiye ngo batanu niba tuvuze amakipe aracyarimo kugenda twiga ku bandi n'imyanya yabo.